Yesashimwe. Amen. Abari mu nzu y'Imana ndabasuhuje mu izina rya Yesu nabaza kurikira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV nawe ndabasuhuje mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha. Tugiye kwinjira mu mwanya w'ijambo ry'Imana ijambo Imana yateguye kutwumva uyu mwanya ijambo rigiye guhembura ubugingo bwawe n'ubwanjye ijambo ry'ibyishimo ijambo rizana umunezero mu mitima ijambo ry'ihumure kandi ijambo ry'inkomezi reka ntatinze nsabe umukozi w'Imana atambuke asome aho tugiye kuvuga na kanya kazi ijambo ry'Imana turarisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice ni cya gatanu reka duhere ku murongo wa 17 tugeze ku murongo wa 26 reka tuhasome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo haranditse ngo Yesu akiza ikirema nuko ku munsi umwe muri iyo yarigishaga abafarisayo n'abigisha amategeko bari bicaye aho bavuye mu birorero byose by'i Galilaya n'i Yudaya n'i Yerusalemu kandi imbaraga z'umwami Imana zari muri we zo kubakiza nuko abagabo bazana umuntu wari mu ngobyi waremaye bashaka kumwinjiza ngo bamushyire imbere ye babuzaho bamwinjiriza kuko abantu bahuzuye burira hejuru y'inzu bamucisha mu mategura bamumanurana n'ingobyi hagati yabo imbere ya Yesu abonye kwizera kwabo aravuga ati wa mugabo we ibyaha byawe urabibabariwe abanditsi n'abafarisayo batangira kwiburanya bati uyu ninde wigereranije ninde ushobora kubabarira ibyaha uretse Imana yonyine maze Yesu amenya ibyo biburanya arabaza ati muriburanya iki mu mitima yanyu icyoroshye ni ikihe uriya ari ukuvuga nti ibyaha byawe urabibabariwe cyangwa nti byuka ugende ariko mumenye yuko umwana w'umuntu afite ubutware mu isi bwo kubabarira abantu ibyaha nuko abwira icyo kirema ati ndagutegetse byuka wikorere ingobyi yawe utahe muri ako kanya abyuka imbere yabo yikorera ingobyi yari aryamyeho ataha ahimbaza Imana bose barumirwa bahimbaza Imana baterwa n'ubwoba bati uyu munsi wa none tubonye ibi tangaza twakira ijambo ry'Imana Imana iguhe imigisha amena aya ni amagambo Imana yateguye uyu munsi kandi ni amagambo avuga ibyabayeho ntabwo ari umugani ntabwo ari inkuru isanzwe ahubwo byabayeho nk'uko tumaze kubisomerwa Yesu yakije ikirema kandi agikiza imbere y'amaso y'abantu ku buryo bose babibonye abari aho ngaho abakunda Imana baravuze bati Imana ishimwe tubonye kuko igitangaza kivuye ku Mana ariko abandi barimo abafarisayo n'abanditsi n'abakora abakozi b'Imana icyo gihe niho bahagurutse barwanya Yesu bati ibi ntabwo tushobora kubyihanganira iyo umuntu akwanga ababazwa n'ibyiza byawe iyo umuntu akwanga ababazwa n'ibyo ugezeho y'igiciro iyo umuntu akwanga ntacyo wakora ngo kimushimishe ubundi Yesu yarakoze ikintu cyiza cyane cyo gukiza uriya muntu uriya muntu yakeneye gukira akabasha kugenda ariko bibaye abantu bamwanga bariya nk'uko tuyisomye nyine abafarisayo n'abandi bose bariya tuvakora abakozi b'Imana icyo gihe bababajwe n'uko Yesu akoze ikintu gitumye abantu noneho barushaho kumwiyumvamo no kumukunda no kumwemera ibi ngibi bikunda kubaho cyane ariko
uyu munsi ndagira ngo Imana igiye kutuganiriza ibintu bikomeye cyane. Icyambere nuko dufite nuko turi mu ruhande rw'umugabo ushoboye. Kuba dushyigikiwe, kuba turi mu ruhande rwa Kristo, kuba turi mu ruhande rwa Yesu ubasha gukiza ikirema kigahaguruka. Bikwiye kudushimisha, bikwiye kuduha confidence, bikwiye gutuma twumva dukomeye kuko natwe yadutabara mu gihe bibaye ngombwa. Iki gitangaza cyabaye hariya cyarabaye koko, ariko nawe uyu munsi Imana yakoreye igitangaza. Yesu tubonye ahangaha mu ijambo ry'Imana ni Yesu ubungubu uri hano, kandi ni Yesu ukuzi, ni Yesu ubasha kuguhagurutsa mu byakwicazaga. Ura yicajwe n'ubumuga cyangwa se yaryamishijwe n'ubumuga, ariko hari abantu baryamishijwe n'abantu, hari abantu baryamishijwe n'ubuzima, hari abantu baryamishijwe n'ibyababayeho, hari abantu baryamishijwe n'ibintu bitandukanye. Abantu benshi muri iyi si bararyamye, ubabona bahagaze bagenda mu muhanda, ariko abenshi burya abantu benshi bararyamye, abantu benshi baricajwe. Ariko uyu munsi ashobora kuguhagurutsa, Yesu ashobora kuguhagurutsa ibyakwicaje akabitesha agaciro. Turi kuvugana nawe tukubwira ko Yesu afite ubushobozi bwo kuguhagurutsa mu bushomeri. Yesu turi kubabwira afite ubushobozi bwo kuguhagurutsa mu burwayi bugakira ukaba muzima. Yesu turi kubabwira uyu munsi afite ubushobozi bwo kuguhagurutsa mu gisuzuguriro abantu bagushyizemo. Yego. Yesu abasha kuguhagurutsa uyu munsi. Amina. Mu ngorane urimo. Amina. Hari ibyakwicaje, yenda n'abantu bakwicaje, cyangwa se n'ibintu byakwicaje, ariko ibyo Yesu ntajya abyitaho, Yesu yabasha kuguhagurutsa uyu munsi. Amina. Abakubonaga uhora wicaye bakakubona uhagaze. Amina. Abakubonaga uhora uryamye bakakubona uhagaze. Amina. Abakubonaga udashaka kunyeganyega bakakubona uri kugenda. Uyu munsi mbifurije ko ababonaga mwicaye babona muhagaze mu izina rya Yesu. Ababonaga muryamye uyu munsi babone muri kugenda mu izina rya Yesu. Ababonaga mu kwihebeshwa n'ubuzima uyu munsi abantu babone mu byishimo by'insinzi ya Kristo. Amateka ahinduke. Amateka ajya ahinduka. Iyo Yesu yaje ahagurutsa umuntu, iyo Yesu yaje ahagurutsa mu burema bwawe, mu bumuga bwawe, Yesu abasha kuguhagurutsa kuvana mu buzima urimo bwakwicaje. Abicajwe n'ubuzima uyu munsi Yesu adusezeranye ko ashobora kuduhagurutsa. Abicajwe muhaguruke mu izina rya Yesu. Amena, amena. Yesu tubasha kuguhagurutsa umuntu. Aba bantu babonye, abanzi ba Kristo babonye nyine ko Yesu akoze ikintu cy'igitangaza, batangira kuvuga amagambo menshi, bavuga ko yica isabato, bavuga ko atwizihiza umunsi w'isabato, bavuga yuko yiyise Imana, ngo yiyise Imana. Ariko ndagira mbabwire ko Yesu amaze no kuzuka yabishimangiye muri aya magambo, aravuga ngo nahawe ubutwari bwose mu ijuru no mu isi. Ubutwari bwose ku munsi w'imperuka Yesu niwe uzaba afite ubushobozi, cyangwa se niwe uzaba afite mu nshingano ze, niwe uzaba akora byose bigenewe Imana, niwe uzacira abantu imanza. Urumva, Yesu niwe uzaba afite ubuzima bw'umuntu uwo ari we wese mu kiganza. Yesu niwe uzaba, niwe abantu bazabona, ntawundi uzaca imanza uretse Kristo. Bityo rero umuntu ufite final yawe, umuntu ufite ubuzima bwawe bwa nyuma mu kiganza, ushatse wamwubaha. Yesu niwe uzaba afite ijambo ku muntu ari we wese. Abatamwemeye bazaba bafite akaga icyo gihe, kuko bazaba bari kumwe n'uwo basuzuguye kandi ariwe ufite urufunguzo rw'ubuzima bwabo bw'iteka ryose. Yesu rero aha ngaha baramurega bati, ni gute wigiranye n'Imana, ninde waguhaye uburenganzira bwo kwiyita Imana? Ariko ibintu byose ngo byeguriwe Kristo. Ibintu byose byeguriwe Yesu. Abantu bibwira ko bubaha Imana ariko badashaka kubaha Kristo baribeshya, kuko bazasanga baribeshye.
kuko Kristo niwe weguriwe byose ye Kristo niwe ufite destiny y'umuntu ni Kristo niwe ufite ubuzima bw'umuntu wari wese mu kiganza Yesu ro ntabwigiranije ahubwo Yesu ni Imana Yesu ni Imana impamvu ari Imana ni iyihe Kristo cyangwa se Yesu azi byose nta wundi wamenya byose uretse Imana Yesu ni umugwaneza nkuko tubizi ku Mana nta wundi wagira ubugwaneza nka Yesu nta muntu wabishobora Yesu ni umugwaneza iyo ndabivuze ngo ni umugwaneza kandi noroheje mu mutima Yesu afite ubushobozi afite power nuba ngo Yesu nta kimwe cyamunanira ayishatse kugikora uwo muntu urumva wamukizwa n'iki mwamwemeye nuba Yesu afite ubushobozi bwo gukora ikintu icyo ari cyo cyose Yesu nta afite itangiriro ntabwo afite n'iherezo ni Imana rero Yesu azi byose Yesu rero akababwira ati umbonye wabonye data kuko we yari izi Yesu akababwira ati nishakira hirya no hino umbonye wabonye data nujuje ibyangombwa byose by'ubumana kandi ni jyewe nzira yonyine ibasha kugeza umuntu mu bwami bw'Imana nta handi muzabona muca uretse mu nzira ya Kristo mu nzira ya Yesu Yesu niwe nzira niki n'ukuri n'ubugingo nta yandi mahitamo nibyo turi kubwira abantu ibintu tuvuga uyu munsi bizacira abantu benshi imanza nta yandi mahitamo ni ukwemera Yesu kuko hari ibyo dushobora guhindura mu buzima ukavuga uti yenda bajya bahinduranya yenda ukavuga uti ejo nambaye umwenda ariko uyu munsi nashaka kwambara uyu nguyu ubu ni kuhisemo nyine hari n'uvuga ati yewe nasengeraga muri itorero ariko muri iri dini ariko ndumva nshatse kurivamo akajya muri indi hari ibintu duhinduranya bigakunda ariko ntushobora guhinduranya Kristo nta yindi choice nta kundi twabigenza kandi tubyakira n'umutima mwiza kuko Kristo ni umugwaneza mu mutima Kristo yatanze ubuzima bwe ku bwacu yaduhaye ubuzima bwe yemera gupfa ku bwacu Yesu dukwiye kumukunda nta n'umuntu dukwiye kumutinya gusa dukwiye no kumukunda kuko yakoze umurimo utakorwa n'umuntu uwo ari we wese cyane cyane ko ari nawe ufite uburenganzira ari nawe ufite uburenganzira bwo gukora umurimo nk'uwo nguwo Yesu yapfiriye abantu bose dukwiye kwibuka Yesu tumukunze nta gahato tukamenya yuko mu by'ukuri Yesu kuba tumufite dukwiye kumufatisha amaboko yombi ko Yesu ni Imana kandi Yesu yakoze byose kugira ngo tubone agakiza k'Imana uyu munsi rero ibi byabaye hariya byabaye ikibazo ku bantu batamukunda babazwa n'uko akoze ikintu kigiye gutuma noneho amenyekana kurushaho noneho bumva ubwenge bwabo ntibabasha kwihangana noneho bahagurukira kurwanya Yesu n'imbaraga nyinshi bati kuko noneho ikintu akoze abantu bakabona kibonye tugize ibyago abantu bagiye kumukunda abantu bagiye kumuyoboka noneho bituma aba bafarisayo n'abandi bitaga abakozi b'Imana kiriya gihe bisaza bitewe n'uko babonye ko Yesu afite ikintu gikomeye imbere y'amaso y'abantu bose amagambo twasomye hariya ku murongo wa 23 na 24 nongere nyavugeho ko ni nayo nshaka kuvugaho urebye cyane Yesu yaravuze ati icyoroshye ni ikiye ni ukuvuga nti ibyaha byawe urabibabariwe cyangwa nti byukugenze ariko mumenye yuko umwana w'umuntu afite ubutware mu isi bwo kubabarira abantu ibyaha nuko abwira icyo kirema ati ndagutegetse byuka wikore uburiri bwawe wikore ingobyi yawe utahe Yesu ni n'umwigisha mwiza yaravuze ati abantu bari kumpinga kuko nashobora kubabarira ibyaha ariko noneho ngiye gukora ni ikintu noneho mu by'ukuri bagombye kuba babyemera gutyo kuko mfite ubwo butware koko bwo kubabarira abantu ibyaha ariko n'ubwo batabyemera gutyo abangaba bari kumpinga abangaba babihaye kunsuzugura mu mitima yabo ngiye gukora ikindi kintu nibura kibereka yuko mu by'ukuri ibyo mvuga ari ukuri
ngiye guhagurutsa ikirema mu maso yabo imbere y'amaso yabo gihaguruke gifata ingobyi yacyo kigende babibona n'amaso yabo bose babireba noneho n'abashidikanyaga mu by'ukuri niba yabafite n'iki gitangaza ngiye gukora bemere ko nshobora no kubabara ibyaha kuko nta bandi bakora igitangaza ngiye gukora nonaha uretse Imana abwiye Yesu abwira ikirema ati ndagutegetse haguruka hanyuma genda taha fata ingobyi yawe utahe ikirema icyo cyakoze cyarahagurutse gifata ingobyi yacyo kidataha abantu bareba ndibwira ko mu by'ukuri abantu bagomba guceceka abamurwanyaga bagomba guceceka kuko batumva ikintu akoze noneho iyi ni final umva natwemeje rwose si n'ibyaha gusa kuko biza kuba mwabariye ibyaha bari kuvuga ati arabivuze ko ntabwo bikozwe n'amagambo gusa avuze kuko nange nayavuga hari ibintu tuvuga mu murimo w'Imana abana bakavuga ngo biriya bikoze ntabwo twabikora biriya pasitori yigishije umunsi nange nabyigisha kuba yahagaze hari imbere y'abantu bose ntange nahajya hari n'abashaka amatitire akavuga ati nabonye bambara imyenda imeze gutya nabonye bita nabonye hari ba potire nange mbaye potire si ugushaka abantu se bakabimpa akitunganya agashaka imyenda n'ikanzu nanjye nabonye kanaka baramwimbitse kandi ndamuzi kwa ngo yabaye pastor nanjye nawe akavuga ati nanjye ngiye kuba pastor ariko hari ibintu burya utakwiha kuba Yesu rero yakoze iki gitangaza cyemeje abantu bashidikanyaga ko yabara abantu ibyaha yakoze yatanze proof yuko ari Imana ubwo rero nkuvuga ngo mu by'ukuri tukwiye kwemera ijambo ry'Imana uko ryanditse Yesu ni Imana abantu mubimenye gutyo aya magambo rero kuri iki kirema nshaka kuvugaho nonaha ahanini ndashaka kuvuga ku bijyanye n'ubugingo bw'iteka ryose turi muri iyi si umuntu abona ahumeka n'abandi bakabona ahumeka nibyo koko turiho turacyariho ubu ngubu ariko hari ubundi buzima butari ubu ngubu iyo Yesu avuga ngo abasha kubabara umuntu ibyaha aba ashaka kuvuga ko atitaye ku buzima bw'uyu munsi gusa ahubwo ashaka no kuguha ubugingo bw'iteka ryose iki kirema rero Yesu Yesu akibwira ko kibabara ibyaha yashaka kuvuga ko mu by'ukuri akihagurukije ariko agihaye n'ubugingo kuko ntacyo byaba bimaze kuba muri iyi si ukaba ufite ubuzima bwo muri iyi si ariko bikazarangira ugiye gehenomu iyo si ikimushimisha ni uko wabaho muri iyi si nushaka rwose umare igihe kirekire muri iyi si ni byiza nta kibazo ariko uzayivemo ujya mu ijuru niyo mpamvu Yesu adatuma abakozi be bahumeka tutavuga iby'ubugingo bw'iteka ryose kugira ngo abantu bateganye n'ubwo bugingo bwa nyuma y'ubu ngubu abantu bateganye ubuzima bwa nyuma y'ubu buzima abantu batekereze kubaho kwabo nyuma y'uyu munsi nyuma y'ubu buzima turimo uyu munsi Yesu ati fite ububasha bwo kubabarira abantu ibyaha fite ububasha bwo gutanga ubugingo abantu bakazajya mu ijuru kuko Imana ireba kure ntabwo Imana ireba hano gusa kuri iyi si niyo mpamvu hari igihe dusengera abantu ngo Imana ibakize be gupfa bamwe bikanga bagapfa nyine kuko Imana ikireba cyane n'inyuma y'ubugingo n'inyuma y'ubuzima turimo kuko gupfa ko twe tuzapfa abatazapfa impande zavuga n'ubundi bahindurire bagende iyi si ntabwo tuzayebamo iteka ryose niyo mpamvu Yesu yita cyane cyane ku bugingo Yesu ati fite ububasha bwo kubona abantu ibyaha ubwo abivuze gutyo nibyo byashajije nyine bariya abantu uburakari buba bwinshi cyane ariko kandi muri Yesu nyine niho tubonera ubugingo kandi twabonera ubugingo uretse muri Yesu ukuntu Imana yabigenje ndashaka kubivugaho gatoya ubundi umuntu yagomba kuzarimbuka bitewe n'uko Adamu yakoze kiriya cyaha ariko Imana yakoze ku buryo haboneka isoko y'ubugingo ni Kristo Adamu wa mbere yakoze ikintu gituma twese dupfa mu buryo busanzwe bw'umubiri ariko none dupfa no mu buryo bw'umwuka niyo mpamvu burya iyo umuntu avutse n'umwana muto burya
avuka nyina afite kamera ya Adamu cyose rekavuge ko n'umwana mutoya burya avuka nyine ari umuntu usanzwe niyo mpamvu Yesu yabwiye Nikodemu ati ni ngombwa ko umuntu avu abyarwa ubwa kabiri kuko nyine umuntu avuka adafite ubugingo uhoraho ariko abubona yavutse ubwa kabiri nyine yemeye Kristo ubwo Yesu niwe soko y'ubugingo Yesu niwe uduha ubugingo muri Yesu niho tuvoma kubaho ku iteka ryose muri Yesu niho tuvoma kutazapfa iteka ryose Yesu niwe soko niwe source yo kubaho kwacu mu buryo bw'umwuka niyo mpamvu yo kubitanya na Yesu ukwitanya n'ubugingo ntakwiye kugucika kandi wabuvoma uretse muri Kristo ikintu nshaka kuvugaho ni arrangement yabayeho uburyo Imana yabigenje abantu bamaze gucirwaho iteka bose kubera ko nyine bivuga ko bose ngo bakoze ibyaha bitewe n'uko Adamu nyine umusokuruza wacu yakoze icyaha abantu bahindutse abanyabyaha bose noneho Imana ikoresha uburyo bwa aranjuma Imana ikora ku buryo iha abantu chance amahirwe yandi yo kongera kubaho muri Adamu wa mbere turapfa ariko muri Adamu wa kabiri ariwe Yesu tukagira ubugingo noneho Imana ishaka rero uburyo ikora arrangement Imana ishaka uburyo iha amahirwe umuntu wese ubishaka ko ntagahata Imana ishaka umuntu kugira ngo azayongere abone ubugingo kuko twabutakarije muri Adamu wa mbere ubwo rero muri Adamu wa kabiri ariwe Yesu niho Imana yakoreye arrangement niho Imana yiyaranje niho Imana yakoreye yakoresheje ubumana bwayo kugira ngo ikize abantu ku musaraba Yesu igihe yapfaga amaraso ye yamennye kugira ngo abe inshungu y'umuntu wese uzamwemera noneho n'umwemera bityo ubonye ubugingo niyo mpamvu tujya tubwira abantu ibya Yesu n'amaraso ye n'umusaraba we kugira ngo tumenye yuko aho ngaho ni Imana yakoreye kuko ngo Imana ngo iri muri Kristo Yesu iri kwiyunga n'abantu cyagiye Yesu ari ku musaraba ubwo rero ku musaraba niho twibingira n'Imana ku musaraba wa Yesu niho twongera kubona ubugingo twatakarije muri Adamu wa mbere mu maraso ya Yesu niho twongera kubonera ubugingo Satani yatwibye akoresha Adamu wa mbere muri Adamu wa kabiri ariwe Yesu niho tugarurirwa ibyacu niho tugarurirwa ubugingo twari twatakaje niho twongera kubona amahirwe yo kubaho by'iteka ryose niho twongera kwitwa niho twitwa abana b'Imana niho tubona itiki tujyana mu ijuru ku musaraba wa Yesu mu maraso ya Yesu muri Yesu Kristo niho tubonera imigisha yose iva ku Mana muri Yesu niho ibintu byose bihindukira bishya niyo mpamvu iyo tumwemeye duhindurwa yaba twitwa ibyaremwe bishya ibyo bigakorwa mu muhuza twahawe ariwe Yesu umuhuza twahawe ariwe Yesu niwe wenyine ubasha guha umuntu ari wese amahirwe ndavuga umuntu umwemeye yo kuzaba mu ijuru kuko ibyo Imana yakoze byose byange n'umuntu n'agakiza k'umuntu byakorewe muri Kristo kandi Yesu yarangije ibi byose aravuga ati nahawe ubutware bwose bwo mu ijuru no mu isi mu yandi magambo ku munsi w'imperuka abantu bazaba bareba Yesu ari we uri guca imanza abatamwemerewe uyu munsi bakaba bafite ukundi ukuntu babona undi basimbuza Yesu icyo gihe uwo ngubu babona gutyo ntawe bazabona hazaba hari Yesu ubwo niba tuzahura na Yesu niba amaherezo tuzahura na Yesu tumushakishe uyu munsi tumuhakweho tumugire inshuti tumwemere nk'umwami n'umukiza tureke atangire kutuyobora uyu munsi kuko amaherezo n'ubundi tuzahura nawe abazi ubwenge bariteganyiriza akaba ati aho kuzahura nawe ndi imbere y'intebe y'imanza reka aho nzumve impanda mubone ku gicu amina abamutegereje neza ni abamutegereje kiriya gihe impande zabivuze bakamubona ku gicu bakazamurwa abatazazamurwa icyo gihe baza bategereje kuzamubona noneho kuri finali bagiye mu rubanza rw'ibyaha byabo ari nabyo Yesu ari kuvuga aha ngaha ati mfite ubutware bwo kubabarira abantu ibyaha muze mbabarize ibyaha Yesu ari kuvuga ati nimuze mvaneho ibyaha byanyu aho kuzajya imbere y'intebe y'imanza uri gucirwa urubanza kubera ibyaha wakoze
uyu munsi Yesu avuga ngo ngwino mvaneho ibyaha byawe nkabarira ibyaha byawe uyu munsi umuntu wese ukumvira ijambo afite amahirwe akoze imbere ya Yesu akababarirwa Yesu ati mbere yuko uyu muntu mukiza akanahaguruka reka maze mubabarira ibyaha nibyo byihutirwa kuri Yesu ikihutirwa kuri wowe nuko vadaho ibyaha byawe noneho nushaka kugura imodoka da yayiguhe nushaka kugura inzu da yayiguhe nushaka gutembera hirya no hino abiguhe nushaka umugabo amuguhe nushaka umugore amuguhe ibyo Yesu yaguha ni byinshi ariko icyo ashaka cya mbere ni ukubabarira ibyaha iyo kihutirwa kuko Yesu abanza gukiza ubugingo mbere yo gukiza umubiri kuko ikimuhangayikishije ni ukuzabaho nabi kwawe nyuma y'ubuzima kuko ubuzima bwo buzarangira ku muntu uwo ari we wese ariko ubuzima bw'iteka ryose Yesu niwe yitaho cyane kurusha uyu munsi Yesu aravuga ati kugira ngo mumenye ko umwana w'umuntu afite ubushobozi n'ubutware bwo kubabara abantu ibyaha abwira Kirema ati ndagutegetse ntabwo ende gusa ndagutegetse haguruka Kirema kirahaguruka imbere y'amaso y'abantu bose bari aho ngaho Yesu amubwira ati fata ingobyi yawe hanyuma utahe iyo Yesu aguhagurukije ntakurekera aho ngaho arakubwira ati ngaho noneho genda ntabwo Yesu agusigaho yaguhagurukirije aguha n'ubushobozi bwo gutera intambwe yindi ukava wari uryamye aho bajyaga gusanga yenda baje kugufasha bagasanga nta muntu ugihari birakwiriye ko abantu bagushakiraga hahandi baba uryamye basanga wahavuye ndakwifuriza yuko abantu bajyaga bakubona wicaye usabiriza abantu basanga hari intebe gusa cyangwa se nayo itagihari ahubwo ari empty wahavuye wagiye ndifuza yuko uyu munsi aho abantu bakubonaga mu gisuzuguro wabaga urimo baza kwagushakira bagasanga utagihari ndifuza yuko uyu munsi aho abantu bakubonaga uryamye ku bitaro kwa muganga baza kureba bagasanga wahavuye ndifuza yuko uyu munsi icyiciro cy'ubuzima bagushyiragamo baza kureba bagasanga ntacyo kirimo Yesu ashimwe ndifuza ko uyu munsi amateka yawe yari mabi basanga Yesu yahagukurikijemo wagiye ndifuza ko uyu munsi haba impinduka nkuko ku kirema byagenze Yesu yakibwiye ati haguruka ndagutegetse haguruka kandi genda kuko Yesu ntabwo ashaka ko aho yagurukirije bagumya kuhakubona ko bashobora kuvuga ati ko nubwo ayo mahagurukirije ko ntabwo yabashije kugenda Yesu ashaka ko haboneka n'icyerekana yuko wahagurutse haguruka mu bibazo urimo genda haguruka mu burwayi urimo genda haguruka mu kudakizwa urimo kizwa haguruka mu bukene warimo kira gira ubukire gira ubutunzi haguruka mu muvumo ujya mu migisha haguruka aho abantu bakubonaga haguruka ugende Yesu ati haguruka ndagutegetse haguruka uyu munsi Yesu ari kugutegeka ngo haguruka ubuzima bwawe bwari bubi haguruka jya mu buzima bwiza uyu munsi haboneka impinduka umuntu wese wumvira ijambo ry'Imana mwifurije impinduka nziza mwifurije guhaguruka kandi akagenda mu izina rya Yesu uyu munsi Yesu arashaka ko abateka yabahinduka abakubonaga utabasha kugenda abakubonaga aho wicaye abakubonaga aho uryamye uyu munsi baza kureba aho bakubonaga basanga utagihari ntukiryamye ntukicaye ntukiri hahandi ahubwo wagiye kubera yuko Yesu yamaze gukora igitangaza ku buzima bwawe no ku bugingo bwawe reka dusenge Imana mwami Yesu turagushimye kubwo ijambo ryawe warakoze cyane guhagurutse kiriya kirema cyari kibikeneye abantu baragendaga cyitiye warakiryamye ariko uyu munsi tubonye yuko iri jambo ari ryacu hari aho Satani yatwicaje uyu munsi waduhagurukije Yesu turahagurutse mu izina rya Yesu hari abari baryamye barwaye kubera uburwayi uyu mwanya bahaguruke mu izina rya Yesu hari abari bafite ubuzima bubicaje bafite ibintu byabicaje ahantu uyu munsi mu izina rya Yesu nibahaguruke bagende uyu munsi hari abantu baryamishijwe n'abandi bantu ariko ku bw'itegeko rya Yesu nawe ndategetse mu izina rya Yesu ngo aba bantu bicajwe n'abantu bahaguruke mu izina rya Yesu uyu munsi abantu bicajwe n'amateka bahaguruke mu izina rya Yesu uyu munsi abimpeka ku muntu wese wumva ijambo ry'Imana
umuntu wese ahagurukiye kuko birahindutse Yesu yaje ahagurutsa abicaye Yesu yaje ahagurutsa abyutsa abaryamye Yesu yaje ahindura amateka Yesu yaje ahindura ubuzima bw'umuntu Yesu yaje ahindura ibintu byose bishya mu izina rya Yesu natwe guhaguruka ku muntu wese wumva ijambo aho umuntu wese yabaga yicaye cyangwa se yahoraga aryamye ni ubiziwe n'Imana ye ariko muri aka kanya natwe ku muntu wese wabaga yicaye ahaguruka mu izina rya Yesu umuntu wese ahoraga aryamye kwera impamvu zinize abyuke mu izina rya Yesu muri aka kanya natwe ko habimpinduka mu buzima bw'umuntu wese wumva ijambo mu izina rya Yesu amen.